iki gihembwe dufite icyigisho kigira kiti ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko. Nicyo cyigisho cy'iki gihembwe. Iki cyumweru rero dufite insanganyamatsiko ivuga ngo amakimbirane. Aha rero dufite icyo kwibukwa kiboneka muri Mariko, mu gitabo cya Mariko igice cya 2 umurongo wa 27 ndetse n'umurongo wa 28. Arababwira ati isabato yabayeho ku bw'abantu, abantu si bo babayeho ku bw'isabato. Nicyo gituma umwana w'umuntu ari umwami w'isabato nayo. Aya niyo magambo twagiye tuzirikana cyane muri iki cyumweru ubwo turi kwiga icyigisho kivuga ngo amakimbirane. Kuri uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ingingo iheruka muri iki cyumweru ivuga ngo ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Nshuti bakundwa, iki cyumweru cyose tukimaze twiga, ndabizi neza, nizeye neza ko hari icyo wagiye usigarana muri wowe, ariko kuri uyu munsi rero tugiye gusubiramo cyane tureba ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Ariko mbere yuko tujya mbere muri iki cyigisho, reka tubanze twiragize Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, umuremyi w'isi n'ijuru n'ibirimo byose, nta gushidikanya ni nawe waremye umuntu kandi ushyiraho umunsi w'isabato nyuma y'imirimo y'amaboko yawe. Umunsi w'isabato rero ni umunsi ukwiye kuberaho abantu ikiruhuko kandi bazirikana umuremyi wabo ari we Yesu Kristo umukiza wacu. Turakwinginze rero kugira ngo ubane natwe ubwo tugiye kwiga icyigisho cy'uyu munsi, ukomeze utwiyoborere. Nibyo dusabiye umuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Nshuti mukundwa, mu gitabo cya Ellen White cyitwa Uwifuzwa ibihe byose, igice cya 28 cyitwa Lewi Matayo, ndetse n'igice cya 29 cyitwa Isabato. Ni ukuri igihe habonekamo aya magambo ngo igihe babazaga Yesu bati mbese amategeko yemera gukiza umuntu ku isabato, yarabashubije ati ninde muri mwe waba afite intama imwe ikagwa mu mwobo ku isabato ntayikuremo? Mbese umuntu ntaruta intama cyane? Nuko rero amategeko ntabuzanya gukora neza ku isabato. Aya magambo none akaboneka muri Matayo igice cya 12 umurongo wa 10 kugeza wa 12. Ntabwo abo batasi bahangaye gusubiza Yesu mu maso y'imbaga y'abantu kubera gutinya kwishira mu ngorane. Bari bazi ko ibyo yababwiye ari ukuri. Mu cyimbo cyo kurenga ku migenzo yabo, bashoboraga kureka umuntu akababara, mu gihe inyamaswa yo bayikizaga, kubera ko kuyirengagiza byari kubera nyirayo igihombo. Nshuti bakundwa, abatasi b'abafarisayo, igihe Yesu yababazaga ikibazo kivuga kiti waba ufite intama yo ku munsi w'isabato ikagwa mu mwobo ukayireka, aba batasi mu gisubizo bari gusubiza Yesu, ntago bo bari kwemera kureka iyo ntama, kubera ko bibwiraga yuko kureka iyo ntama mu rwobo byari kuberayo nyirayo igihombo. Nyamara akangaka bigaragaza ko hari agaciro bari bagaragaje ko bahaye intama kuruta ikiremwa muntu cyaremwe mu ishusho y'Imana. Bityo rero bitaga ku nyamaswa itavuga kurenza uko bitaga ku muntu waremwe mu ishusho y'Imana. Ibi nibyo bigaragaza imikorere y'amadini y'ibinyoma yose atangirira mu byifuzo by'umuntu byo kwishyira hejuru y'Imana. Nyamara iherezo ryayo ni uguhenebera k'umuntu agasigara
ari umunsi y'inyamaswa. Buri dini yose irwanya ubutware bw'Imana yambura umuntu icyubahiro yahawe mu irema, kandi akaba agomba kukigarurirwa binyuze muri Kristo. Buri dini y'ibinyoma yigisha abayoboke bayo kutita ku byo abantu bakeneye mu mibabaro yabo no ku burenganzira bwabo. Ubutumwa bwiza buha umuntu agaciro kanini nk'uwaguzwe amaraso ya Kristo, kandi bwigisha kwita ku byo umuntu akeneye n'ibimubabaza. Uwiteka aravuga ati, nzatubya abantu babe ingume kurusha izahabu nziza, ndetse umuntu azaba ingume arushe izahabu nziza ya Ofiri. Nshuti mukundwa, umuntu ni uw'agaciro mu maso y'Imana. Umuntu afite agaciro kenshi. Umuntu waguzwe amaraso ya Kristo ni uw'agaciro imbere y'Uwiteka. Ntago umuntu akwiye guteshwa agaciro arutishwe inyamaswa. Ntago umuntu akwiye kubaho mu mibereho idahesheje Imana icyubahiro. Nshuti mukundwa, isabato rero yabayeho ku bw'umuntu. Isabato yabayeho kugira ngo umuntu anezerwe, azirikane Imana umuremyi wiwe. Ntago umuntu akwiye guteshwa agaciro ku bw'ibiremwa kuruta ibindi biremwa byose biri ku isi. Nshuti mukundwa, umuntu akwiye kubaho ubuzima bwo kubaha Imana. Iki cyumweru cyose rero tukimaze twiga tureba amakimbirane Kristo yagiye agirana n'abafarisayo ubwo bagaragazaga yuko ibikorwa Kristo akora ku isabato bitakwiye gukorwa. Nyamara Kristo ibikorwa yakoraga ku isabato ntibyari bifitiye umuntu inyungu. Yakizaga imitima y'abantu, agakiza n'abantu bashavuye. Abantu b'abarwayi Kristo yabakizaga ku isabato. Rero isabato ntago yabayeho kugira ngo umuntu ababare, kandi gukora neza ku isabato ntago bibujijwe. Umuntu akwiye gukora neza ku munsi w'isabato. Ukwiye gukiza abarwayi ndetse n'imitima y'abababaye tukwiye kuyihumuriza ku munsi w'isabato, bityo isabato ikabera abantu umunezero. Nshuti mukundwa, ndagira ngo natwe kuri uyu munsi wa none, uko abantu bose badukikije bafata isabato bitewe n'ukuntu tubigaragariza, bitakwiye kuba uko Imana itabishaka, ahubwo tureke isabato ibere abantu umunezero, kandi gukora neza ntitubibujijwe gukora neza ku isabato. Nshuti mukundwa, ndakwinginze kugira ngo iki cyigisho tumaze igihe cy'umweru twiga kigire icyo gihindura mu mibereho yawe, aho wari warateshutse ugire ukwihana, bityo ugarukire umukiza wacu Kristo Yesu. Icyo ni cyo ngusabira kuri uyu munsi wa none, nanjye nisabira mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge Imana. Mwami Imana, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri umuremyi wacu, tugushimiye kuri umukiza wacu. Turakwinginze kugira ngo ukomeze ubane natwe, nibyo tugusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena.